ya YouTube channel yanyu ayo TJP Media muri kumwe nanjye TJP. Rero reka dutangira no mbereke uburyo ushobora kudekarara umusoro wa zero cyangwa se uburyo ushobora kudekarara zero n'indi misoro yose uragiriye muri iyi video. Icyo usabwa no kureba iyi video kugeza irangiye uko gukora subscribe, ukande no kuri like ndetse ushyiraho na comment nimba hari ikintu ushaka kutubaza cyangwa se nimba hari ibintu udasobanukiwe neza byose wakandika muri comment. Reka dutangire noneho. Uraza wandikemo www.rra.gov.rw. Numara kubyandikamo icyo uraza guhita ukora, uraza guhita ukanda enter. Ibi ngibi ndi gukora kuri machine ni kimwe nuko wabikora kuri telefone, kuko inzira ndabereka hano n'ubundi nizo murakoresha no kuri telefone. Iyo kuri telefone wakoresha browser ifite muri telefone yawe, ubundi ukagenda ukandikamo muri browser rra.gov.rw, ubundi bagahita bakuzana hanga. Urabona ko bakuzana kuri website cyangwa se ku rubuga rwa Rwanda Revenue Authority. Iyo bamaze kuhakugeza urabona hariho ibintu byinshi bitandukanye. Hano rero urabona hariho kuba wakoresha Ikinyarwanda cyangwa se wakoresha Icyongereza, ariko twebwe turakoresha Ikinyarwanda. Urabona aha handitse ngo menyekanisha umusoro ku nyungu w'umwaka wa 2025 wishyure bitarenze tariki 31 z'ukwa gatatu 2026. Rero ndi gukora iyi video ni tugeze ku itariki 30. No kuvuga ngo urengeje 31 ahita hajya amande. Ngira ngo ibyo ngibyo ku bantu bacuruza cyangwa se ku bantu basanzwe bazi ibintu by'imisoro ni ibintu musanzwe muzi. Ndaza hangare handitse menyekanisha, ubundi nkandeho. Nimara gukanda handitse menyekanisha, bana baza gutanzana ahantu ho gushyiramo tini cyangwa se cyangwa ya mibare nyine iranga umucuruzi cyangwa se iranga business yawe. Urabona hanga barakubwira gushyiramo tini na password, ubundi ukande kuri login. Ariko abenshi usanga batibuka password. Rero utibuka password ko ntabwo irame bane ntabwo bavuga ngo urayifata mu mutwe yose, ushobora kuza ugakanda hanga handitse forgot password. Iyo kanze kuri forgot password urabona bahita guhereza indi screen. Bamaze kukugeza hanga sasa icyo ukora ushyiramo tini yawe, ugashyiramo na nimero za telefone zo wakoresheje nyine uri kuregisteringa business yawe cyangwa se uri kwandikisha ubucuruzi bwawe. Rero umva ntabwo tini naba nyibuka mutwe, ariko yibuka mutwe uhita uyishyiramo. Ndaza hano ndebaho nayibitse n'ubundi njye nko kuri Gmail uko njye niho nkunda ndebe aho nabitse RDB registration cyangwa se icyangombwa cy'ubucuruzi bwanjye cya RDB. Reka ndebe yuko nyibona hafi, ubundi ndebe tini. Bamwe bayita tini, abandi tini namba nyine biterwa we n'ukuntu wabifashe, ariko ubundi yitwa tini kuko ni imibare iranga business yawe. Urabona reka ndebe ko nyibona hafi. RDB registration kandebe. Okay, ya mibare nayo ndahita nyiberekera hano yo mukoresha ushaka kuregisteringa, ushaka kudeklara. Urumva imibare ukoresha iyi ngiyi niyo tini yawe cyangwa se code ziranga company yawe. Rero ubwo ngiye wenda copy ubundi ze pasting hano, ariko iyo uyize mutwe cyangwa se ukareba n'ahandi hantu ukaba wayandikamo. Sasa iyo ibyo birangiye no guhita wandikamo nimero za telefone zawe. Ibyo ngibyo umaze kubikora tukanda hanga kuri submit. No kuvuga ngo ibingi byose bikora kwera ko utibuka password, kandi urabisika abantu benshi ntabwo babika password. Babigoye kugira ngo we wafatira amibare mu mutwe kandi uzi ko ukoresha tini na nimero za telefone uhita ujya mu bintu byose bikagenda neza. Mwanda hanga kuri submit. Nkazi ko uri submit barambwira ngo phone number should contain 12 numerical values with the format. No kuvuga ngo rero nakumbye kuba natangije 250. Niyo mpamvu ari banyangiye. None ndatangira nkande kuri submit. Nimara gukanda kuri submit bahita bambwira ngo password has been sent to your phone. Has been sent to your phone. Wakoresheje urimo kuregistering. No kuvuga ngo password yoherejwe kuri telefone yanjye nakoresha ndi kuregistering. Ndeba kuri telefone yanjye ndebe yuko koko yamaze kuza. No kuvuga ngo password noneho yamaze kongeraho. Password nimba yamaze kongeraho, icyo ndaza gukora ndaza guhita nza nkanda hanga handitse login. Ubundi ya tini n'ubundi ni ibisanzwe, ya tini ndayishyiramo. Ubundi nimara kuyishyiramo mpita nshyiramo na password.
password reka ntangire nyandikemo password niyo ndi gushyiramo password rero maze kuyishyiramo bitanganda ngaha ndetse login bari kumbwira yuko ibyo ninjijemo atari byo gwarinda ndongera none ndebe password nari nibeshye ndabona nari nibeshye kanshyiremo iya nyayo urajya ukurikiza izi step zose zo ndimo kukwereka kugira ngo ibintu utaza kugira ikintu wicamo na kimwe. Urabona niyo maze gushyiramo ya password bo bambwiye iyo banyohereje kuri telefone yanjye baraza guhita bambwira gushyiramo noneho iyi password iyo bari bamaye kuri telefone yanjye kugira ngo nkore password nshyashya. Ubu buryo bwose nyine bugomba gukurikira izi nzira zose ndimo kukwereka. Kuri password bamaye bariyo kugira ngo mbe nakora password yo nzajya nkoresha yo nashobora kwibagirwa. Ubwo rero ndongera iyi password nanishyizemo nongere nyisubizemo nanone niyo twita old password. Byandika neza kurya nimba ari inyuguti nkuru ukamenya kurandika ukoresha inyuguti nkuru, nimba atari inyuguti nkuru ukamenya ko atari inyuguti nkuru. Ndashyiramo old password cyangwa se password yari isanzwe ndi mite nshyiramo indi password nshaka kuzajya nkoresha. Cyangwa se password nshyashya. Ukamenya ko nimba hano ushyize ngo new password no go confirm ya password washyize hejuru niyo nubundi wongera ugashyiramo. Undi warangiza ugakanda handitse submit. Bari kumbwira ko password zidahuye. Ubwo nimba password zidahuye aba ari ukuvuga ngo new password na confirm password nyine hagomba kujyamo password imeze kimwe neza. Kugira ngo password utazigera unayibagirwa. Kuvuga ngo ibi bituma password ishobora kuba wayifata mu mutwe kuko uba wayitayipinze inshuro nyinshi cyane. Password rero nshyashya urumva yamaze gukunda, ndakanda hanga kuri OK. Urabona hanga kuri machine bahita bambwira kuba na saving iyo password ikaba yaguma hano muri machine kuri gihe ngiye gukora login bitazajya bingora, ariko ntago ari ngombwa ndakanda kuri no thanks. Ibi ndi gukora n'ubundi ni muko wabikora no muri telefone yawe n'ubundi izo step uzakurikiza. Ndaza rero noneho nshyiramo ya password iyo maze gukora.